kweru chose ubitekerezeho ubihanga chiro uvuge ngo musubiye mu nzu yawe mana na amahirwe uhaye bingana n'iminsi watubabarijemo n'imyaka twabonyemo ibyaha umurimo wawe utubonekere abagaragu bawe gukomera kwawe kumenyekanire ku bana bacu ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu ube kuri twe kandi dukomereze imirimo y'intoki zacu nuko imirimo y'intoki zacu uyikomeze amen dusome ibyakozwe n'intumwa cya 12 murongo n'uwa gatanu turasanga ijambo rivuga ngo nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana amen muri ayo magambo dusomye turagaruka ku ijambo ryitwa gusenga kurema impinduka haba mu murimo no mu buzima bwacu rusange ubundi umuntu wese aba yumva akeneye impinduka abayumva akeneye ko ibintu bihinduka biba byiza kurusha uko byari bimeze abakeneye ku rugendo rwe rw'ubuzima abona hari ibintu biri kugenda bihinduka kubera ko dutuye mu isi rimwe na rimwe hari ubwo bihinduka bikaba bibi kurusha uko byari bimeze ariko Imana ishimwe yashyizeho umuyoboro wo kuyegera kugira ngo tuyikoreze ibituremereye byose kuko yita kuri twe Yakobo yaravuze ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete torero ry'Imana ni umugabo wo guhamya ko gusenga kurema impinduka amen gusenga kurema impinduka gusenga umuhanga igeze aho basa umuhanga ubaramaze ngo gusenga ni iki aravuga ngo gusenga ni ugusenga ukongera ugasenga nambaye kudafite nibwo nzasezera kuri ibi bihe byo gusenga ariko mu gihe cyose nkiri muri uru rugendo rw'ubuzima nanjye ndacyari mu rugendo rwo kwegera Imana ndacyakomeza gukora ubushakashatsi bwo kwegerana n'Imana ndumva nkeneye muri ibi bihe ko Imana inyegera kurusha uko nyegereye ko nanjye negera Imana kurusha ejo hashize kuko uko isi igenda yigira amen dukeneye Imana kandi ibi mutabwiye umuvandimwe wawe n'utabwiye inshuti zawe burya Imana irabizi ni nayo mpamvu ishaka kuyegera kugira ngo mwongere mugirane gahunda y'undi mwaka uzaza mwongere mugirane gahunda y'igihe kizaza gusenga kurema impinduka Imana ishimwe turi abagabo wo kubihamya buri muntu wese uhagurukije hano ukavuga uti yakwiheraho akakubwira ngo Imana yo mu ijuru yabanye nanjye twarayisenze turayihamagara ikora ibintu bidasanzwe nabonye Imana haleluya haleluya nabonye Imana ishobora byose nabonye Imana yavuganye nanjye ivugana nanjye mbimbitse mu masengesho kandi ibyo yambwiye ntiyambeshe nabonye gukora kwayo nabonye ineza yayo bene data tuvuga gusenga tuba
akavuga ati naka gasura mfite nihe nuko ngenda nihe nakunyu narari nayo nihe haleluya igimana dusenga nagira ngo tubanze dutekereza kuri imana dusenga ni imana yinjira mu bintu bidashoboka abantu banzuye ko bidashoboka igasohoka na bishoboka amen igasohoka na bishoboka ni iyo niyo mana dusenga hanyuma dusomye zaburi ni indirimbo isenga y'amasengesho yaririmbwe na Mose ayiririmba hirya y'urugendo rutoroshye n'ubuzima butoroshye abisirayeli bari bamaze nk'imyaka myinshi muri Egiputa barababaye barababara ngo kugera ubumubabaro umuneho wabo urazamuka kugera imbere y'Imana Imana imanurwa no kureba uko bameze imanurwa no kureba uko bameze Bibiliya iravuga ngo Imana ibonye umuneho wabo ibonye n'uko bameze isanga Mose aho yari yagiye i Midiyani iramubwira ngo numvishe kuniha k'ubwoko bwanjye mbonye n'uburetwa babakoresha ndumva genuvugane na Farao ubabwire ko nkeneye ko bataha bakava mu gihugu cye bakajya kungorera haleluya haleluya Imana ijya yumva kuniha k'ubwoko bwawe Imana ijya yumva gutaka kw'abantu batatse abantu batakira Imana ntibyumve reka twegerane dutakire Imana birimo igisubizo ndabizi baje kuvayo ntabwo bashaka kuhatinda bari ku nyanja itukura Bibiliya iravuga ngo umwisiraheli wa nyuma ashinguye ikirenge mu mazi umunyegiputa kuko bari babakurikiye nawe yari agishinze mu mazi Imana irongera imbere Mose ngo rambura inkoni hejuru y'ayo mazi hanyuma amazi yongera asubirane uzasanga indirimbo Miriyamu yahise aririmba aravuga ngo mureke dushimire Uwiteka ngo kuko anesheje gitangaje ifarashi n'uwihetse abiroshe ku nyanja iyi ndirimbo ya Mose bingana n'iminsi watubabarijemo kandi n'imyaka twabonyemo ibyaha kandi mpagaza ababisiraheli bari barababaye imyaka myinshi bari babaye igihe kinini bari babonye igihe kinini bari babaye bari bamaze iminsi mu mubabaro w'uburetwa bakoresha ijoro n'amanywa igitondo n'ikigoroba bakoresha uburetwa dukeneye ko Imana iduha ibyishimo dukeneye ko Imana iduha umunezero aravuga ngo Uwiteka twishimishe ibyishimo bingana n'iminsi twabaye haleluya tugize igihe abantu bari mu bintu bibababaje cyane hari iminsi yababaje abantu barababara abantu babura icyo gukora abantu babura uko bagenza abantu babura icyo bakora yewe uretse n'iminsi Thank you.
utigeze ugira mu buzima bwawe muri iki gihe cyacu cyo gusenga ni igihe cyo gufata ibintu byose byatubabaje tukabijyana imbere y'Imana tukayibwira ngo tuburanire uduhe umunezero niho dukeneye dukeneye kongera kunezerwa dukeneye kuguma tubohotse turi mu munezero kandi reka mbabwire umunezero wa mbere umukristo agenira yatekereje ko azajya mu ijuru yatekereje ko ari umurama w'ubugingo bw'iteka umutima uranezerwa umutima uranezerwa umutima ukishima ariko muringaramuze ngo haracyari ibimbabaza haracyari ibindusha ariko aravuga ngo turi kumwe na Yesu nzi neza ko ntacyo nzaba Imana ishobora kutuburanira muri aya masengesho ikaduha umunezero ukabigendana umunezero wowe umaze igihe udaseka Imana ikamuha guseka wowe umaze igihe ubona ibintu byaranze Imana ikamuhereza ubuzima ibintu bikongera bikemera utwishimisha ibyishimo bingana n'iminsi watubabarije jambo rya kabiri aravuga ngo umurimo wawe utubonekere abagaragu bawe kandi gukomera kwawe kumenyekanire ku bana bacu reka mbabwire Imana ishimwe iratugaruye Imana ishimwe turagarutse njyankunda kureba telefone yanjye irimo icyumba cyuzuyemo amafoto menshi cyane y'abantu barangije urugendo y'abantu batashye muri uyu mwaka wa 2020 no mu ntangiriro z'uyu mwaka naritegereje ndareba mbona hari abantu utabona abo tungana nditegereza ndareba mbona abantu benshi hari abo nzi nabo ntazi kubera imbuga nyinshi abantu bahuriraho amafoto aza buri mwanya y'abantu barangije urugendo mu isi none twebwe turagarutse none twebwe turaje yadukwiriye ko dusenga Mose yarasenze aravuga ngo nitugera ntabwo tuzabura gukorera Imana ariko dukeneye gukorana n'Imana yaraduhishuriye dukeneye gukorana n'Imana ifite icyo iduhishuriye gukora ubwo Imana ituma ridukuye muri umuretwa tumaze n'igihe Uwiteka we turakwinginze umurimo wawe utubonekere tumenye icyo tugaruriye utugaruriye iki ubu rero tubagarutse turahari dukeneye kubwira Imana ngo duhishurire igitumye tugaruka kuki tugarutse kuki njyewe ngarutse kuki ntajyanye n'abagiye kuki ntagiye nyamara nanjye nari umukandida wo kugenda nawe niko byari bimeze none Imana irakugaruye iki tugaruriye kirahari kandi Imana yakora ikosa ryo kutugarura nta kitugaruriye Imana ifite iki tugaruriye dukeneye rero kubwira Imana ngo nkora ku maso umenyeshe icyo Haleluya. Dukeneye gukorana n'Imana iduhishuriye. Nta cyiza kiruta gukorana n'Imana menye neza icyo ishaka ko nkora. Mose aravuga ngo Uwiteka we ndashaka ko umurimo wawe utubonekere. Tumenye icyo tuzaniye mu nzu yawe. Dufite urutonde rw'abantu benshi batagarutse mu rusengero. Dufite urutonde rw'abantu benshi batagarutse. None njyewe ndagarutse. Ndarutse gukora ikirere. Imana igaruriye iki kuki aho burya igitanda wari uryamyeho igitanda wari uryamyeho urwaye hari undi wari ukibyutse hari umurambo bamujyanye ariko none wowe waragarutse ugarutse gukora ikirere hari icyo Imana igusigarije hari icyo Imana itugaruriye ariko muri aya masengesho ndagira ngo duhendahende Imana iduhishurire icyo ishaka ko dukora kugira ngo dukorane n'Imana iduhishurire dukorane n'Imana itweretse icyo ishaka ko tuyikorera amen kubera iki Mose yari asezeye amasengesho hari abantu benshi bagiye bagira umugisha wo kongererwa imyaka bakongererwa iminsi yo kubaho ariko ikabapfira ubusa ariko ya mana ya Mose mujya mukomeza mutubeshya ntabwo dukomeza gusenga Imana tutaruzi turashaka kujya dusenga Imana tuzi mudushakira Imana imeze nk'izo twasegeye hakubya rwa ruzi nyamara bari bagarutse bari baravuyeyo ariko bashaka gusenga Imana ngo abanyegiputa basengaga babwira baramusanga bati pasi dushakira Imana
gusenga baryamye nta gato kakibari ku mutwe nta ngegene zikibari ku mutwe nta bumba ry'amatafari ribari ku mutwe baragutse bari umutsima watekewe mu ijuru umutsima barawuhaze baravuga ati pasta dushakira uko dusenga kandi dushakira imana imeze nk'iyo hakurya rwa ruzi Aaron arabahera arabwira ati yewe nimureke ibyo bintu biragatsindwa ngo ari kamajwi yaba aramuganza amajwi yaba muganje arabwira ati ngaho nimukwature imikufi yanyu n'impeta zanyu mbashakira imana gusenga ngo bacurishiriza kamasa abari kabahereza abantu bari bamaze igihe kirekire babonye imana bari barabonye imana ku mugaragaro bari baritegereje imikorere y'imana bari barabonye uko imana yagendanye nabo uburyo imana yabarinze ababisha babo uburyo imana yabambukije inyanja itukura uburyo imana ibagaburira abantu yatekeye mu ijuru umutsima utekeye mu ijuru ibintu byose bari barabibonye wari kubageze hagati dukeneye gusenga kandi turasenga imana turuzi ngo abacurishiriza akamasa batangira kwabyinira ku munsi wo kugataha ikintu cyangwa abaje gikomeye aba ati ntabwo mukomeza mwibyinira mu kajagari murayibyinira muri gahunda abagore bambaye ubusa barajya hariya abagabo bambaye ubusa barajya hariya abakobwa bambaye ubusa barajya hariya abasore hariya ngo bakajya babyinira imana ngo imana yacu niyo yadukuye muri Egiputa barabyina barabyinira ikimasa babyinira ikimasa kugeza ubwo imana imenya ko biyonona bari bakeneye amasengesho bari bakeneye gusenga kugira ngo iminsi bahawe iminsi babonye itabapfira ubusa dukeneye gusenga kugira ngo iminsi twongere itadupfira ubusa amen dukeneye gusenga dagarutse imana ishimwe ni gusengera ariko nje kuhakora iki imana ishimwe ko naje rwose imana ishimwe nawe waje waje n'ukuri yarakurinze pe yarakurinze inkoreshe ibyo bishuri dukeneye kugira iyereko bose rero arasenga aravuga tubiteka we umurimo wawe tubonekere abagaragu bawe kugira ngo tumenye iki tuzanye ese ko dukuye iriya utuzanye gukora iki utuzanye hano ngo dukore iki imana ishimwe kugaruka ni kimwe ariko nicyo nzakora mpageze iki witwa Hezekiya bara imongereye 15 usoma uzasaba umwami Hezekiya bamwongereye imyaka 15 bayimwongereye ngo haza kuza intumwa zivuye i Babuloni ziraza zihageze zijya kumusura umwami arababwira ati mugende musurire mugenzi wanjye mumuhe pole mumubwire ngo burya twari turi kumwe nawe twifatikanyije nawe mu mubabaro yari yararwaye cyane kugeza ubwo umuhanuzi amubwira ngo tegeka inzu yawe ni ko Uwiteka avuze ko yari rwaba utazayikira ariko ngo arasenga mu Uwiteka tubiteka ubu wabyibagirwa ko ngaruye ngaruye igitambo mu nzu yawe ubu wabyibagirwa ko nguye icaniro rya shebu wabyibagirwa ngo Imana irabyibuka iravuga ngo ibwira umuhanuzi ngo subira mugere ngo ku myaka yirongereho 15 amen ariko iyo myaka yongerewe izo ntumwa zaraje ngo azereke ububiko bw'ibintu byiza byose ibintu byiza byose by'i Buyuda arabibereka ngo nta kintu na kimwe yasize abajyana no mu cyumba cy'intwaro arahabereka abereka ibintu byose abereka abanyamahanga arakingura hose barasuzuma barareba yewe naho babikaga ibikoresho byo mu nzu y'Imana aragenda arahabereka barabireba ngo hanyuma yaho arabasezerera basubira iwabo bagishimura ibirenge aho ngaho umuhanuzi barahageze arabubwira ngo wakiriye abacu ati nabakiriye bose ati kandi imana yabambereye umugisha haleluya amina byagenze gute se arabubwira ngo nta kintu na kimwe nasize ntaberetse naberetse byose naberetse ibyo mu bubiko byose ndamubwira ngo ibyo kosa wakoze ibyo bintu byose waberetse utumye urubyaro rw'abayuda bazaba basuhuke mu gihugu cy'ibabuloni imyaka 70 cumi n'itanu ntabwo yari imyaka mike ariko yayikoze mu iki Imana ishimwe ko itugaruye kugira ngo dukore iki dukwiye gusenga kugira ngo uhabwe umugenzi wanjye we Imana iguhishurire igituma ikugaruye burya nawe wabarajyanye n'abagiye ariko Imana ntiyabishimye none turi
dukeneye kuduhishura dukeneye guhishurirwa kandi ibintu guhishuriye ukabikora ibyo Imana iguhishurirwa akora ibyo iguhishuriye ndumva nkeneye gukorana n'Imana intumye reka mbabwire Mose aravuga ngo tubi ndabizi neza ko twebwe turi gusaza tugenda ariko gukomera kwawe niko menyekanire ku bana bacu bazakomeza kubitorero rizima amen amen Jambo rya gatatu aravuga ngo mana we ubwiza bwawe butumurekere ubwiza bwawe butugaragareho abagaragu bawe torero ry'Imana igihe cy'ubwiza bw'Uwiteka bwigeze guhururuka Salomo amaze kuzura urusengero rwe Yerusalemu barutashye yasenze amasengesho kugeza ubwiza bw'Imana guhururuka Amen. Yarasenze ubwiza bw'Uwiteka bururuka. Arasenga. Ageze ubwo bwa Uwiteka badabizi nkurikije ubugari bwawe n'uburebure bwawe. Iyi nzu nubatse ni ntoya cyane. Ntabwo wayikwirwamo. Ntabwo wayikwirwamo. Iyo wicaye mu ijuru urambiriza mu isi. Ariko ndaguhenda heze unyemerere. Unyemerere, unyemerere. Basi unyemerere umuntu yigezemo wese ajya hagusanga abone umuntu. Amen. Warasenga aravuga ati ndabizi neza ko Abisirayeli bashobora gucumura. Ariko na mu gihe bazaba bacumuye baratataniye mu mahanga, maze bagasenga bakibuka Uwiteka bamwubashye, bakerekeza ibiganza byabo Yerusalemu kuri iyi nzu uzabumvura ijuru. Imana imanutse, ubwiza bw'Uwiteka buraza buhagarara ku rusengero. Ubwiza bw'Uwiteka buraza buhagarara ku rusengero. Imana ivugana nawe iramubwira ngo ibintu byose wansabye nzabikora, kuko mbonye icyo wakoze. Mbonye uburyo wasobanukiwe, mbonye ko wamenye. Yewe nibazaho baratewe n'ibyorezo, bagaterwa na mugingo, bagaterwa n'ibiki byose n'intambara zikabageraho, ariko bagasenga berekeje amaso kuri iyi nzu. Ndi Uwiteka nzabumva ndi mu ijuru, baba ari n'igicumuro cyabo kandi bakirize igihugu. Ubwiza bw'Uwiteka bururutse bahagaze mu rusengero. Haleluya, haleluya. Dukeneye kuza mu nzu y'Imana tukakira ubwiza bw'Imana. Murokora akagenda n'ubwiza bw'Imana, murokora akagendana akagenda yuko afite ubwiza bw'Imana bumuriho. Bene data, bimwe mu bintu bijya bituma abantu b'Imana ubwiza bw'Imana bubavaho niyo abantu bataye umurongo, niyo abantu bavuye mu murongo. Ariko hari ubwiza bw'Imana, Imana igitangira imbere yabo. Umuntu bavanga runaka n'umurokore bikaba bifite ibimenyetso bibihamye, ubwiza bw'Imana bugaragara kuri we. Imana bwabahe mu itorero, dukeneye ko ubwiza bw'Imana bugaruka mu itorero. Haleluya, haleluya. Umuntu akajya yumva abaye mu itorero yisanzuye, akaba mu itorero yumva aguwe neza, akaba mu itorero yumva ageze ahantu ho gukirira, yumva ageze ahantu ho kuruhukira, ubwiza bw'Imana bukururuka. Tumwe turabikeneye, biradukwiriye ko tubibwira Imana. Mose abyitegereza avuga ati nidukomeza kugenda ubwiza bw'Uwiteka butaturiho ntacyo bizatumarira. Ubwiza bw'Imana. Dukeneye kujya mu mirimo yacu ariko turi kumwe n'ubwiza bw'Imana. Dukeneye ahantu hose turi tukaba turi kumwe n'ubwiza bw'Uwiteka. Amen. Mu mvugo y'iki gihe abantu baravuga ngo dukeneye kugenda amavuta y'Imana turiho, ariko hari ibintu tubaho bigatuma amavuta y'Imana tubaho tukarwara umwera. Reka mbabwire torero ry'Imana, tuve mu magambo twinjire mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ririmo ubuzima, ijambo ry'Imana ririmo imibereho, ijambo ry'Imana ririmo gukiza. Nashima ko twese tuba mu ijambo ry'Imana. Tuve mu bindi, aho twabivugiye, aho twabibereyemo, nta kindi byatuma uretse kubivuga gusa no kudukushura tukaba umwere, tukarwara umwere. Ariko dukeneye kuba mu bihe bitugarurira ubwiza bw'Imana, dukeneye kuba mu bihe bitugarurira tuzengurutse. Imana ishimwe. Mu mpinduka dukeneye muri amasengesho, dukeneye ko ubwiza bw'Imana buba mu itorero ry'Imana. Ijambo rya kane aravuga ngo imirimo y'intoke zacu uyikomeze. Imirimo y'intoke zacu uyikomeze. Ni koko ukomeze imirimo y'intoke zacu.
ureka babiri ikintu kimwe nabo ibintu byose dukora byo mu buzima tubayemo imirimo yose tubayemo imana itayikomeje ntabwo byakomera ibintu byose dukora bidakomejwe n'imana ndaguhakanira kandi ntabwo bisaba igishoro cyinshi bipfa kuba buzima ntibikomeje ntabwo bisaba ko kubahinzaho igitari bipfa kuba buzima yabijemo imana irabizamo akarima gatoya ufite inzara igashira iwawe ikayirukana burundu kwako karima kawe imana ipfa kuba yabijemo gusa imirimo y'intoki zacu Mose aravuga ati nitugereho tuzakora tuzahinga tuzorora tuzakora imirimo yose ariko dukeneye ko imirimo tuzakora uzayikomeza bintu bidakomejwa n'imana ntibiko ntabwo ndi mukuru cyane ariko se ndi na muto maze kubona ko ibintu imana idakomeje bidakomera ntabwo guhemba menshi byatuma ukomera keretse imana ibikomeje ntabwo guhemba make byatuma upfa imana yabikomeje ibintu imana ikomeje birakomera haleluya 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 ndagira ngo mukuremo kwiheba imana nikomeza ibyo dukora bizakomera kandi ndagira ngo mbarangire ibanga ry'uburyo imana yakomeza ibintu dukora ry'uburyo imana yakomeza imirimo yacu ikintu cyose imana yamuhaye gukora kigutunze muri ubu buzima ndagira ngo ubanze wemezanye n'umutima wawe ko byavuye ku Uwiteka yego emezanya n'umutima wawe ko byavuye ku Uwiteka muri ibyo bintu byose uri gukora intambwe ya mbere imana izabikomeza ndabizi ariko dore ibanga muri ibyo bintu ukora igihe kigeze kukwihereza raporo uyibwire ngo wampaye umugisha mana uyibwire ngo warangaburiye mana n'akakarima k'igikoni nakamushimiye mana haleluya haleluya izi mboga zirimo ni wowe zikesha mana ni wowe watumye muri umufuka w'umuceri mu nzu mana ni wowe wambuye ku kiro nanjye Imana ugarukira ihera po uyibwire ngo kandi sinje gucyo gusa sinje imbokoboko ije imbere yawe kukwiyereka gushimira ibyo wabonye amen ibyo ni ibanga rikomeye ntabwo mbibabwira nk'umwarimu ukeneye kwakira amaturo gusa nkeneye kubabwira ibanga numva nkeneye kubabwira ibanga ribirimo birimo ibanga wibanga ikibazo cyose kinaranye muri komana ngo nukurire mu nzu yawe ngo njukone n'umutima wawe uyibwire ngo ndagushimiye ko wangaburiye amen bidahubiza bimuruta uwiteka warangaburiye ngibi ndabiza ngira ituro ryanjye ry'uko wangaburiye ni ibanga rikomeye imana izabikomeza yibwira utu kwezi kose waranshigikiye narabibonye hari abantu twatangiye n'akazi bakavuyeho ariko njyewe ndacyakariho n'ubuntu bwawe mbonye imana ubwo mbonye ubuntu bwawe imana ndabibonye ko imirimo yanjye wayikomeje ubwo wayikomeje rero ngarutse imbere yawe imana ngarutse imbere yawe ntabwo ni igisambo sindi ni igisahiranda ndaje imbere yawe ngo nkuzanire ku byo nanjye wambara cyubahiro kibe cy'imana yacu niduhinguka imbere y'imana haleluya haleluya twese twese tubahinguka imbere y'imana dufite icyo tuzanye ndabizi neza ariko tujye dukinisha hari amasengesho abakozi b'imana basenga mukayumva ntasanzwe ariko bavuze ngo mureke dusabire umugisha ubwoko bw'imana ndabatangariza ko umugisha ujya ku bwoko bw'imana haleluya imirimo yacu y'intoki zacu uyikomeze mama ahendahenda imana ngo imirimo uyikomeze twese iyo dusenga tuba tubwira imana mama muri bya bindi byanjye wampaye gukora nkeneye kubona ukuboko kwawe muri bya bindi byanjye wampaye gukora nkeneye kubona kugira neza kwawe ibyo ni byiza ariko ndakurangira n'irindi banga garukwihera po bimbwire ngo ndazirikana neza yawe ndazirikana ibyo wankoreye ndazirikana ko ariwe wangaburiye ndazirikana ko wanyambitse ndazirikana we ndabyibutse ko wandihiriye abana amashuri nongeye kubyibuka ko watumye nivuza kwa muganga nongeye kubyibuka ko wabanye nanjye imfumbi nasigaranye zikiga zigahura n'umugambi w'imana ibyo bizirikana wibwire ngo mana burya ndacyabyibuka amen bose aravuga ngo nitugereyo tugakora ndabizi neza ko tuzakoresha amaboko yawe ariko uzahira imirimo y'intoki zawe uzayihire mana uzayihire muri aya masengesho arimo impinduka ngiza ati mwakire umugisha mu byo mukora byose mwawakiriye mwawakiriye umugisha haleluya haleluya uko mwakiriye rero ikeneye raporo ejo hazaza ikeneye raporo hirya ya none ikeneye raporo uyizanire raporo yo mbere ngo mana ndacyabizirika tubikorere ku
kugira ngo abayobozi tubirebe ko wabikoze oya bikorane n'Imana uzirikanaho uzirikana neza ya reka mbabwire ikintu gikomeye ntabwo dukorera Imana kubw'ibyo yadukoreye kuko hari kizadukore dukorera Imana twibutse ibyo yakoze iyo twibutse ibintu Imana yakoze kandi reka mbabwire nta murimo n'umwe muto uhari pao kuko nta hantu Imana itatangira umugisha Abisirayeli bavuye muri Egiputa bari mu butayu Imana ibategetse kurema ihema ry'ibonaniro yewe yarababwiye irababwira ibasaba ibyo bazaremesha ihema ry'ibonaniro igera no ku baconzi b'amabuye ndabango namwe guconga amabuye ndabakeneye ku ihema ry'ibonaniro muzakoreho ubundi biragatsindwa ntidukwiye kwiyereka imbere y'Imana tuje dutyo gusa biragatsindwa tekereza ku munsi wo kujya kuganira n'Imana yabanye nawe icyumweru cyose ubitekerezeho ubiha agaciro uvuge ngo umusubiye mu nzu yawe Imana ni amahirwe umpaye n'undi mugisha ngize ariko iki cyumweru wampaye umugisha narabibonye wagiriye neza narabibonye reka abantu bose mwatangiranye icyumweru ntabwo bose ariko bariho abantu bose mwatangiranye icyumweru ntabwo bose bazagaruka mu materaniro hari abazaba bari mu bitaro abandi bazaba bari mu bibazo bikomeye abandi bazaba bari mu nzu y'imbohe umuntu ajya agenda ari muzima ajya agenda nta kibazo afite akisanga yageze mu nzu y'imbohe ni ku isi imeze ariko ubw'Imana ikurinze yibwire ngo Mana wahaye umugisha imirimo y'intoki zawe ndarutse imbere yawe amen amen njya gusoza muri amasengesho harimo impinduka bibiliya yatubwiye ngo nijoro Herode yendaga kuraragiriye nabi Petero ariko n'iki bibiliya yatubwiye ngo nuko Petero ari mu nzu y'imbohe ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana dufite ibintu byinshi biboshye dufite abantu baboshye dufite ibintu byacu biboshye dukeneye ko Imana ibohora muri uru rugendo rw'amasengesho dukeneye ko Imana irekura muri uru rugendo rw'amasengesho haleluya haleluya dukeneye ko Imana igaragarana natwe muri ibihe bikomeye uru ni urugendo rw'amasengesho dukeneye ko dusenga impinduka zikaboneka mu murimo w'Imana tukazibona aho dukorera tukazibona aho dutuye tukazibona tukabona impinduka reka mubwire ngiye gusenga wongere usenge impinduka zizaza mu izina rya Yesu ntabwo ari twe twenyine abayuda barasenze ni ijoro abanzi b'abayuda bendaga kubagiraho ububasha ngo muri iryo joro birahinduka abayuda bagira ububasha ku banzi babo Imana igihindura ibintu abantu basenze Imana igihindura ibintu abantu babaye imbere y'Imana Imana igihindura ibintu abantu bayegereye mureke dusenge ndabizi ko Imana ihagurutse guhindura ibintu Imana ihagurutse guhindura ibintu ariko irakorana na bande irakorana natwe dukeneye ko Imana ikorana natwe igahindura ibintu izabihindura ntabwo uzahora ubabaye ntabwo uzahora urira Imana izaguha ibihe byo guseka no kunezerwa Imana izaguha ibihe byiza byo kwishima ndabizi neza nimunyemerere dukore urugendo rwo gusenga kandi muri aya masengesho dukeneye impinduka nziza muranyemerera tuze gusoza dusenga n'aya masengesho ameze nk'aya ngaya Mose yasenze ibyakubabaje ntabwo mbizi cyakora icyo nzi neza ko ni uko ufite ibintu byakubabaje ariko Imana yakoherereza ibyishimo Imana yakoherereza ibyishimo ukanezerwa ukajya uhagarara ku mutara aseka kuko ndashima Imana ko nanjye ndi guseka Imana irabishoboye